Roberto, no kumuhitamo twashingiye kuki ubanza nawe kukurikirana umupira w'amaguru ntibyagutangaza kuko hari amateka si ubwa mbere dukoranye icyo ni kimwe icya kabiri muri kontara twakoranye yakoze akazi ke neza neza cyane noneho yari free no kuvuga ngo nta kazi yari afite bivuga ko yari byoroshye ari mu ba mbere twatekerezaga kuko nta mutora twari dufite nibyo twatekerezaga rero n'abandi benshi ariko urumva ko umuntu mwakoranye umuntu wakoze akazi ke neza umuntu wagejeje Rayon Sports ku rwego yagezeho muri competition za Afurika ni umuntu uzi Rayon Sports ni umuntu uzi filozofi ya Rayon Sports ni umuntu uzi igihugu ni umuntu uzi spirit ya Rayon Sports uzi n'icyo dushaka kandi n'akazi yakoze na nyuma yaho za Vipers muri Simba n'akazi keza yakoze bityo rero mu wa mbere twatekereje birumvikana iyo mugenda muganira uganira n'abandi kuko hari negotiations kontra ntabwo ari ikintu uvuga ngo yego hari byinshi muganira twagendaga tuganira rero hamwe n'abandi batandukanye ariko tuza gusoza twumvikanye nawe cyane ko ari we natwe twifuzaga ngisubirize hamwe n'icyo umwasista we muri negotiations z'abatoza hari igihe akubwira ati ngiye naza mugashaka umwasista wanjye cyangwa se hari uwo mfite twakorana neza dukorana neza tuziranye icyo gihe mukitura mukareba ibyo rero yadusabye niba nta kintu dutwaye azanye n'umwasista we atubwira ko ari byo byamufasha gukora akazi ke neza kuko bamaze igihe bakorana natwe turabimwemerera dusanga ari byo umutoza Bukasa Bukasa usanga tuganira nk'abasiporutifu hari n'abakinnyi yatorangiraga hari n'izindi nama tugenda tuganira nk'umuntu watoje nk'umuntu uzi umupira ariko ntabwo twigeze tumushaka nk'umutoza wa Rayon Sports ni ibiganiro bisanzwe by'inama agenda tugira kenshi ariko ntabwo tugiye tujya muri negotiation ze ngo azaze gutoza Rayon Sports na mbere ya zamu twatekereje izindi twatekereje Rigato Casablanca batubwira ko bamaze 2 weeks bavuye muri shampiyona bari muri vacance badashobora kuba bababona ngo baze gukora pre-season twatekereje Mamelodi batubwira ko deja bapanze gahunda bari mu pre-season i Burayi banza baranagiye so za Simba nazo zari zifite ibindi bikorwa dutekereza zamu twayitekereza nk'ikipe ikomeye mu karere nk'uko turabizi dutekereza bari twashatse kureba kure ariko tugarutse hano mu bushobozi tureba yaboneka rero twayitekereje nk'ikipe ikomeye yaza ikadufasha ntabwo twayitekereje mu mikino izakina na APR so twayitekereje nka azamu ikipe ikomeye izaserukira Tanzania muri Champions League niba ntibeshye ikipe mu karere ikomeye ku izindi twashakaga bitari bishobotse ntabwo twagiye kujya kubihuza n'uko izaza gukina n'ikipe yindi mu Rwanda urakoze mitima nk'uko mubizi umukinnyi wa Rayon Sports tumaranye imyaka 3 ariko kontra ubungubu yari afite imyaka 2 isezeye mbere yari irangije yagombaga rero kuba yaratangiranye n'abandi ntiyatangira mu minsi ishize twe twaranaganiriye mubaza impamvu adatangira hari ibyo yavugaga ko ekipe club itaramutunganyiriza tumubwira ko ibyo tubirimo tunabizi atari n'ubwa mbere bimubaho n'abandi ndetse icyo kibazo afite nabo baragifite ariko batangiye imyitozo kandi turimo tugikemura ambwira ko azatangira ku wa mbere washize ntiyatangira yigezewe hagati nasabye administration kumwandikika mubaza impamvu adashaka gutangira kandi ibyo twaganiriye twemera n'uburenganzira bwe ni kisiyo y'iminsi kuko kandi dushaka ko dukemura ikibazo cye ibyo nibyo nari nzi ntabwo rero ofure niba yaje uyu munsi naramukiye mu nama sindayibona ariko ikibazo cyari icyo ngicyo
twe twumvaga nubwo abandi babaye flexible kwa sportif bagatangira akazi twumvaga ikibazo dufitanye twagikemura yenda gatangira muri iyi minsi ibya offre simbizi ejo nintagera bazambwira uko bimeze tubyigeho turebe Majariwa murabizi nawe yari afite kontra y'imyaka ibiri umwaka ushize nabwo twamuhaye ibye byose byina na recruitment agisinya ye murabizi hanyuma ariko nta musaruro yaduhaye bigenda bitubera n'urujijo twagiye tubivuga ndarwaye ndajya kwivuza aha ndajya kwivuza muri aba ku baganga biba bityo ntiyaduha umusaruro mu gihe dutangiye iyi saison yagaragaje ubushake bwo kuza gutangira gukora entraînement nkuko tubizi twamuguze tumushima ari umukinnyi mwiza twumva ko yenda muri icyo gihe ari ibyo yivuza uko abyumva mu myumvire ye bishobora kuba byararangiye atwizeza ko azaza agakina no mu myitozo naza inshuro zingahe nabonaga akora imyitozo ariko ngo nyuma banza byaje kongera akavuga ko afite ibibazo so urumva rero twe ku ruhande rwacu nk'ubuyobozi ntabwo ibikuye muri kontra tubibona kontra ni ibintu bibiri ni inshingano zanjye n'uburenganzira bwanjye ni inshingano zawe n'uburenganzira bwawe niba rero tugiye gutangira saison umutazatugira icyo adufasha ndakeka kontra irahari igira ibyo uvuga kontra izakurikizwa kuko n'ibintu byumvikana ntabwo nakora ibyo ngomba gukora ngo wowe ntumva ibyo ugomba gukora ugize ikibazo kigaragara cyumvikana mu mupira w'amaguru ushobora kuvunika bikaba bizwi abantu bakakuvuza nk'uko ubu prince wacu arwaye tubizi ibyo ngibyo byamara n'umwaka byamara n'igihe kingana iki n'ibintu byumvikana ariko ibindi turakeka ko tuzitera tukaganira tugashaka uko dukemura ikibazo cyane cyane ko niba ntacyo yadufasha iyo lisansi turayikeneye ku wundi munyamahanga cyangwa undi wadufasha rero ni ikibazo twirinze guhutaza kugira ngo tukiganireho neza gishobore kuba cyanakemuka mu buryo bw'ubwumvikane nabyo birashoboka nacyo dushyira imbere bitarinze kujya mu kwitabaza inkiko tubiganireho nakosora akavuga ati no ndakize ngiye gukora tukabona umusaruro nta kibazo tubifitemo ariko iyi situwasiyo igomba gukemuka